Twabonye abantu bajya mu misarani ngo bagiye gukurayo amatenesi yayo ngo abana bakina, bikarangira bahezeyo. Ariko se nkubaza, wowe urajya kuvanamo itenesi umanuka muri ruriya rwobo, ariko abantu Nyine nizo mbaraga z'urupfu. Urupfu wa mugani rugira imbaraga. Zimaze gukumvisha kuri buyikure kandi ngo ikenewe cyane. Twabonye abantu bamanuka ngo bagiye gukurayo inkoko, bakarangira bahezeyo. Twabonye abantu bahabwa intego yo kujya gukurayo indangamuntu. Indangamuntu yo wamanukayo. Bikarangira bahezeyo. Hasi ubwo indangamuntu bayaguyemo gute? Keka tubonye uwayitayemo akatubwira ati wenda yari iri mu ipantaro, agiye kwicara ukuntu ihita inyushuka iragenda, n'ibindi n'ibindi byatumye abantu bahera mu myobo. Ibyo ni ibintu twagiye tubona mu makuru agiye atandukanye. Ubu noneho twabonye umuntu wagiye muri rigore. Urabona izi rigore zo ku mihanda yacu, kubera iterambere tugenda tugeraho, zigiye zitwikirwa n'ibintu by'amabloke biremereye Amadarete cyane. bashyiraho. Mu bihe byatambutse, ariko hashize nk'imyaka nk'ine, itanu, hari i Nyamirambo umugore yakandagiye kuri kiriya kibloke byitwa kitari dare kitari gifashe neza. Cya cyane guca no kuguru urebye nabi. Akaguru gahita kajyamo, ntiyabasha kugakuramo, ntiyabasha no kugikura kuko ntiyagishobora, kiba kiremereye. Ahasigaye abantu baramufata, baramukomeza, bahamagara polisi. Iza kuvanaho. Iraza izana cya gikoresho kinini cyane cy'ikamyo kizimya inkongi. Bafite ibintu biba birimo rero biremereye, bitera n'ibiremereye, baragiterura bamukuramo, ariko basanga yakomeretse ku kaguru, bahita bamwandurukana kwa muganga. Ibyo bintu ni ibintu niboneye. Niba atara, ariko uyu nguyu niwe wari uvuyemo. Ubu noneho Amaye. twabibonye i Rwamagana. Ariko uretse gato, ubwo bari kuri YouTube barimo barabona uyu mugabo. Eee, nuriya hariya yari arimo yahezemo, uriya ntugire ngo yari ari hariya. Yego. Yari yahezemo kuriya, ameze kuriya, yahangayitse, atazi se ndavamo nte. Buriya none se uretse gato, uretse gato. Uramureba kuriya. Njyewe uburyo mubonamo, ndabona ameze nk'umuntu wifatiye ka pose. Ah, ah. Nyine yasanze ntari bumanuke ngo asubire wenda anyure mu muferege. Ese hariya naho yari azamukiye, azamuye umutwe, yari agiye gukoramo iki? Gukuramo batiri ya telefone. Bitangira ariko ni telefone ngo y'umukire. Telefone y'umukire ivamo batiri? Umukire yavuye mu modoka, telefone igwamo. Telefone y'umukire? Y'umukire. Abaha senkisa kugira ngo bajye kwivana. Bakoresha ibiti, telefone bayikurayo, ariko batiri igumamo. Umukire arigendera. Amaze kugenda, ubwo ni ibivugwa n'abari bahari. Amaze kugenda, uriya ureba babwira umwana ati ngiramo nkuremo iriya batiri, burya igura 2,500, nyigurishe kubita ibiceri. Umwana ati shwe. Uriya ajyamo, uriya asanga acuruza amasambusa, ni kanyamasambusa. Gusambusa yari yasize ku ruhande. Yaziteretse ku ruhande. Ashokamo. Bate mumfashe izo sambusa zangiye kuzana batiri, ngo azayigurisha. Biza kurangira se bigenze Birangira aho yapfumura agira ngo asohokemo, ananiwe gusubirayo, ananiwe no kuvamo. Abantu bajya bibeshya ngo burya ngo aho umutwe wanyuze ngo n'igihimba kirahanyura. Ese iriya niyo batiri yavuye kuri telefone y'umukire? Dore ngiriya. Aka telefone. Bavuze ko ari telefone ntoya. Oya, ntumuseke, bari bavuze ko ari telefone ntoya. Wanditse nkisekera ko ari uburenganzira bwanjye. Ikibazo imvugo abantu bakoresha muri Bavuze ngo telefone y'umukire. Yari agiye kugurisha iriya batiri. Ngo 2,500 niyo yari kuryamo. Urumva rero ananiwe kuvamo, ananiwe gusubira ngo nibura yongere akatakata ace muri wa muferege asesera agende wa metero ngo hafi 100. Abaturage bahamagara polisi. Nakuzamura ureba abapolisi bari bahasesekaye, bandi bazimya imiriro. Ndabona bafite amapiki. Amapiki, imitarimba, nabonaga bafite ibintu by'imigozi. Amaye. Baraza bashya amaboko. Bajya kuvanamo umuntu. Barangije bamukura, bamukwereka ahantu yiyicariye. Agatumwereka amaze kuva mu mwobo. Yiyicariye ari gusingiza gitare. Akavana. Ati Imana urakoze kuba untabaye, na polisi irakoze kuba inkuye aha hantu. Ya, kabisa polisi rwose. tuyishimire. Ariko rero ibi bintu abantu bakwiriye kumenya yuko Noneho nta deal n'imwe ibaho wakora iruta kubaho kwawe. Hari ahantu hamaze isaha n'igice arimo kuriya. Ariko yari yarize se? Ya, gusa yari kuririra nde? Noneho Dore disi mama. abantu bari bafite impungenge, kandi wabonaga ikirere cy'ejo ukuntu cyari kimeze, ko imvura nigwa amazi ashobora no kumujyana. Cyangwa akamuhitana gusa, kuko urumva igice kiri hasi, amazi yashobora kukirusha imbaraga, ariko atari bunamujyane. Hariya imvura igwa yari gupfa. Yari gupfa. Rwose. Bakimara kumukuramo, imvura ibirahasesekaye. Uyu mutipe ari umurame wawe. Uyu ni umurame. Abantu bavuga bati birakwiriye ko yajya mu rusengero agashima Gitare. Agashima Gitare, akaniyeza. Buri Imana imuhaye andi mahirwe. Ko byagenda kabisa, buriya afite icyo yasobanurira abantu, akavuga ati natekerezaga ibi, birangiye bityo. Harya Ariko asa n'umunyamakuru umwe. Buriya nta munyamakuru nzi basa. Nyamara uyu muntu asa na Jean Paul, umuvugizi wa Rayon. Yego, ariko agace gato ko mu maso. Agasa na za, ariko akandi gace agasa n'umunyamakuru ariko wacyuye igihe witwa Sam Gody Nshimiyimana. Ariko nta n'agasura ka Theo wo muri mu kwezi. Yakaraka, have have. Nyamara Have have have. Uyu arasa na Jean Paul, agasa na Sam Gody, tubyihorere. Ubu rero nizere ko ari gusingiza Imana, atari bya bindi yavugiraga aho ngaho avuga ati Imana nunkiza ibi nzagukorera, yamara Ibyo kumukuramo rwose, icyo ntayikorere. twavuga, ndashaka mbwira abantu, utazajya kuvuga ngo ugiye gushoka muri biriya bintu bya mu matuwarete, ngo ugiye kuvanamo ubudenesi bwaguyemo n'ibindi. Nta muntu wigeze ujyamo ngo bimugwe amahoro. Ngo ni inkoko. Inkoko, ibiki. Za Gatsibo Wapi ntitwabonye rwose. bajya kuzana inkoko. Ibi ntabwo ari byo, ariko reka dushimire polisi. Iba yahagobotse. Iyo yahagobotse igashobora gufasha uno mugabo wari wagiye gushaka imari. Bikarangira imari yari imuheranye.